guha ikaze kandi ndakwifuriza kumererwa neza udukurikiye uri mu cyo bitandukanye udukurikiye uri mu rwatsa udukurikiye uri hanze y'u Rwanda guha ikaze muri kino kiganiro urugendo TV nge nitwa Nepo ndetse ni kaze TV Rwanda turi ku ngoro y'ubutabera urukiko rukuru rw'ibanze rwa Kicukiro turi hano ibanze so rukuru wakiye rw'ibanze ndabikosoye babyumvise urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ahazwi nko mu Kagarama turi uyu munsi mpamvu turi hano nta yindi niyo kuza kumva urubanza rwa Bosco muramuzi numugabo mwumvishe ejo bundi watawe muri yombi akurikiranyweho ibyaha bitandukanye mo nk'ibyaha byo kuba ibikangisho kobera ko ngo hari uwo ndandifashisha pastor kugira ngo dusobanure nge nago ndi buze kwinjiramo cyane kubyo yazuze kuko ni wowe ufite amakuru pastor ngo ayikaze murakoze cyane Nepo umeze neza meze fresh ndashimira imana urumva iyo umuntu ari mu Rwanda rwa Kanyarwanda yobowe na nyakuba president Republic Paul Kagame aba yumva nta kindi gihugu yakifuza kubamo yego cyakoza kukivamo kuva mu Rwanda ukajya mu kindi gihugu bundi no kujya guhaha amahaho waronse wahashe ukayagarura mu Rwanda ukubaka inzu ukagura ibibanza ukubaka inzu hanyuma washaka ugashyiraho na company runaka kuko umutekano wawe uba uri wose oya buretse kunkabira wa muhije buretse yego Bagara undiye ndifatire hariya ntabwo yifatira kuri gihe ko ibintu tugiye kuvuga nta yindi cyaro dushaka ko binyuraho yego n'uyu twaje hano ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ahagiye kuburanira ndetse ni mu mizi none ni mu mizi oya urabona uko bimeze uyu munsi babyita detation ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo yego kuburana ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo nkuko bimeze tariki ya 10 z'ukwezi tariki ya 9 z'ukwa 10 nibwo ubugenzacyaha RIB Rwanda Investigation Bureau yafashe bwana Bishop Harerimaba Jean Bosco ndetse n'umudamu we Jaen yego hanyuma Bishop Harerimaba bivuga ko yafatiwe mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro yego hanyuma umudamu we bivuga ko yashobora kuba yarafatiwe mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda akareka rubavu mu mujyi wa Gisenyi urabyumva neza cyane ko Bishop Harerimaba Bosco urugo rwe ruba irubavu urumva ariko noneho muri ibi byaha bimwe mu byaha nkuko twabibonye ku gihe umuvugizi wa RIB Dr. Mwangira Bitieri abitangaza no ndetse no ku kinyamakuru cyangwa se ku muyoboro wa YouTube wa Bwana Kanije Abajanodie ubwo yavuganaga n'umugenza yavuganaga n'umuyobozi ushinzwe ubuvugizi bwa RIB mu Rwanda Dr. Mwangira Bitieri yatangaje yuko yari Bosco akurikiranyweho icyaha cyo kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya icyo wacyumvise no gukangisha gukangisha biri ku mudamu cyangwa gusebanya gukangisha biri ku mudamu yego noneho uyu Harerimaba Bosco Bishop bivuga ko ngo yasengeraga abantu ariko kandi noneho akababwira ko hari imyuka mibi babatumye babaroze ko babaroze bafite uburozi hari uburozi bugenda mu bantu ko bityo babatanzeho amafaranga mu bapfumu ko nabo babakwiye gutanga amafaranga akubye inshuro ayo batanze mu bapfumu tuvuge niba umuntu yaragiye mu bapfumu kuba yabwira umuntu uti wagiye mu bapfumu bagutanzeho miliyoni eshanu birasaba rero kukuba kimwe cya kabiri kugira ngo uvuguruze cya gitambo bagutanzeho miliyoni eshanu wowe kugira ngo ukire birasaba kutanga miliyoni icumi icyo kintu y'ikiguzi niba ngo ni ukugura yego ni ukugura n'Imana ntabwo ari urabona iyo ugiye kwa muganga bagukora icyo bita consultation yego consultation ni igiciro kiba kizwi ntabwo ari ibintu byo gushakisha ngo urabona ngo oya consultation kwa muganga ni ibintu biri mu itegeko ariko noneho rusasa ikintu cyitwa gusaba igitambo ntabwo biri mu itegeko urumva gusaba igitambo ntibiri mu itegeko ni itegeko rigenga amadini n'amatorero cyangwa se imiryango muri RGB harimo ko itorero aho rizakura inkunga ni mu bakristo aho rizakura inkunga ni mu maturo mu maturo hari icya cumi hari amaturo y'ishimwe hari amaturo ya mutima ukunze n'amaturo nyine yo gushima Imana wabyumvise neza noneho ku rundi ruhande haza n'ituro rya gihanuzi wabyumvise ituro rya gihanuzi rero ntabwo rigira umubare ushobora kuvuga uti pastor Claude ukavuga uti jyewe Ivan Nepo pastor Claude
warampanuriye ubuhanuzi bwarasohoye noneho ukaba bama nk'ibihumbi bitanu by'idolari kanda kanyenyeri cyangwa kanda kanyenyeri wakanda kanyenyeri ukama nka miliyoni ubwo icyo gihe nokwa ngo ni ibintu biturutse mu bushake bwawe wabyumvise neza harimo gushima imana nuvuga ngo hari icyo ushima ariko ntabwo ari mu itegeko ibyo rero nibyo biza ugasanga byazanye za prapara rero Bosco bivugwa yuko yasabaga amafaranga gusaba no kwakira mu yandi magambo rukwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya hanyuma umuvugizi wa RIB yanatangaje ko icyo cyaha gihanishwa igifungo kuva ku myaka 2 kitarengeje imyaka 3 n'ihazabu kuva kuri miliyoni 3 zitarengeje miliyoni 5 urabyumva rero ko ni cyaha kiri muri penal code ni cyaha kiri penal iryo rero bivuzwe ko ubundi mu yandi magambo bavuga ngo igisambo ni igifashwe urumva igisambo ni igifashwe ariko hari nabandi twajyaga tubona bahanurira kuri za kamera bahirika abantu bavuga ngo babarugengo ngo muri Tanzania bababwira ngo bagutanzeho ibitambo none hayo mafaranga ntibayasabira kuri kamera ahubwo aramubwira ati wowe muri office duhure yego protocole muri office uyu muntu ntataye tutabaranye muri office none haho rero sase no iyo bamubwiye ngo muri Tanzania niho yarogewe yego niho bamutanzeho ibitambo nabivuze iki nabivuze ngo arahita musaba bya bihumbi 10 by'idolari arahita musaba bya bihumbi 5 aramusaba za miliyoni 3 aramubwira ati bagutanze amafaranga ya naya none nawe ugomba gutanga amafaranga kubye kabiri cyangwa gatatu kugira ngo mu yandi magambo niba barateye intambwe imwe yo kukuroga wowe uratera intambwe ebyiri zo kubigaranzwa wabyumvise so nuko rero bimeze nuko bimeze nuko byestaye uko niko byagenze yego ntabwo ku mudamu we rero sasa yego umudamu we mudamu wararegwa icyaha cyo gukangisha gusebanya hakoreshejwe ifoto y'urukoza soni byagenze gute rero urukoza soni uzicyo cyo urukoza soni numva haba reba iyo shati niyo sengeri wambaye byavuyemo hanyuma ukuremo ipantaro uhita ukuramo n'amayo wambaye n'inkweto zose umaremo ibyo ifoto ya wayifotora iyo yitwa urukoza soni ubwo nuko byagenze byagenze gute kugira ngo aho bigerewe kumvaga ari umushumba uyu nguyu noneho umudamu warazamo gute ko twaye tuzi ko uyu nguyu ari we muyobozi w'urwo rusengero bo urumva bishop Harerimaba ahubwo se dore ngo ahubwo ni mukupeza kamwe ufate za kamwe ahubwo se ntari muri imodoka buretse ndacyo twaba dukomeza mu gihe turamenya makuru kamera muze kamera muzerekeze urumva yego uko byagenze ni ibintu ubona ko byari bigize ukuntu ibyo byose ubona ko ari ibintu mbese mu gusenga ni iki gusenga ni ukuganira n'Imana wabyumvise gusenga ni ukuganira n'Imana iyo umuntu aganira n'Imana rero nuvuga ngo hari urundi rwego uba wavuyeho ukazamuka ku rundi rwego gusenga ni ukuganira n'Imana iyo uganira n'Imana iyo uri umukristo uganira n'Imana hari nuvuga ngo ukora ibyo Imana ikora ibyo abandi badashoboye gukora hari bitangaza Imana ikora hari ibintu Imana ikora ariko kandi noneho iyo Imana yakojeje isoni urumva neza hari icyo bita urukoza soni amafoto y'urukoza soni gukora ibintu gufotora umuntu yambaye ubusa cyangwa gufata video umuntu yambaye ubusa gusengera umuntu yambaye ubusa ibyo rero ntabwo ari ibyo bita urukoza soni ni ibintu twari tuzi cyane ku bantu baba mu yindi sekiteri batari abakozi b'Imana noneho byagenze ni ubwa mbere numvise inkuru ivuga ko umwe mu bakozi b'Imana bashaka kugakangisha umuntu kuba bashyira hanze ubwambure bwabo cyangwa se ubukoza soni twikoreye hari ikibazo se ibiki ibyo nari ndi kukubaza pasta ndi kukubaza ngo ni inkuru zagiye zivugwa zitandukanye aho umuntu akangisha undi ubwambure bwe cyangwa se imyanya y'ibanga yarayifashe cyane cyane tukunda kumva iyo nk'abasheri aba umugore n'umugabo bakundanye bagiye mu rukundo umwe akabikangisha undi kugira badatandukana cyangwa kugira ngo amusabe ibintu runaka n'ubwa mbere tubyumvishe none bivugwa mu nzu y'Imana cyangwa se ku bakozi b'Imana byagenze gute ku buryo uyu munsi none usigaye tubona bya bindi tutakekeraga kubona mu bakozi b'Imana bakora bari kubikora subiramo ikibazo ko wari ukibagije kuko n'abakamera bari mudakamera we bimeze bite ngo bimeze bite nari nkubajije ngo mbere twumvaga inkuru zitandukanye twumva umusore cyangwa se umukobwa arimo akangisha undi tekanike dire umwerekeze mberekeze usanga aho umwe mwerekeze yo abahiki aho usanga noneho
Nagari paste. Ndimo ndakubwira ngo ni ibintu tutari tumenyere cyane cyane mu nzu y'Imana. Kubera ko twabibonaga nk'umusore cyangwa se umukobwa bikangisha undi kugira ngo badatandukana kugira ngo musabe ikintu runaka ugasanga rimwe na rimwe bamukangisha ubwambure bwe bafashe muri video cyangwa se mu kindi gikorwa. Uyu munsi rero turi kubyumva mu nzu y'Imana. Yego. Ibintu birafatwa gute no mu bakristo cyangwa se muri societe nyarwanda muri rusange. Mu nzu y'Imana rero uko bimeze nubwambuzi bushukana eskorokeri hari nabuzumva ngo basengera abantu bababwira ngo nibakure imyenda ngo niki imana ibabwiye ibintu nk'ibyo byose ibyo bya nibyo rero byitwa ubwambuzi bushukana nihe wabonye imana se imana kiba ku imana kiba hose cyarimwe imana ibari uko abantu bakwema imyenda wabyumvise ntabwo imana ibari uko abantu bakwema ntabwo imana ikora kuko abantu bakwema turasubira mu kanya eh sawa sawa Ngwa ikaze kandi kwifuriza kumererwa neza udukurikiye iri muco bitandukanye udukurikiye uri mu rwatsa udukurikiye uri hanze y'u Rwanda ngwa ikaze muri kino kiganiro urugendo TV nge nitwa Nepo ndetse ni Kaze TV Rwanda turi ku ngoro y'ubutabera urukiko rukuru rw'ibanze rwa Kicukiro turi hano rw'ibanze so rukuru wakiye ye rw'ibanze ndabikosoye babyumvise urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ahazwi nko mu Kagarama turi uyu munsi mpamvu turi hano nta yindi niyo kuza umva urubanza rwa Bosco muramuzi n'umugabo mwumvishije ubundi watawe muri yombi akurikiranyeho ibyaha bitandukanyemo nk'ibyaha byo kuba ibikangisho kobera ko ngo hari uwo ndandifashe pastor kugira ngo dusobanure nge nago ndi buze kwinjiramo cyane kubyo yazize kuko ni ubifite amakuru pastor ngo ayikaze murakoze cyane Nepo umeze neza meze fresh ndashimira imana urumva iyo umuntu ari mu Rwanda rwa Kanyarwanda yobowe na nyakuwa president wa Republika Paul Kagame aba yumva nta kindi gihugu yakifuza kubamo yego cyakoza kukivamo kuva mu Rwanda ukajya mu kindi gihugu bundi no kujya guhaha amahaho waronse wahashe ukayagarura mu Rwanda ukubaka inzu ukagura ibibanza ukubaka inzu hanyuma washaka ugashyiraho na company runaka kuko umutekano wawe uba uri wose oya buretse kunkabira wa muhije buretse yego bagara undi gende ifatire hariya ntabwo ifatira kuri gihe kuri ibintu tugiye kuvuga nta yindi cyangwa dushaka ko binyuraho yego n'uyu twaje hano ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ahagiye kuburanira ndetse ni mu mizi none ni mu mizi oya urabona uko bimeze uyu munsi babyita detation ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo kuburana ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo nk'uko bimeze tariki ya 10 z'ukwezi tariki ya 9 z'ukwa 10 nibwo ubugenzacyaha RIB Rwanda Investigation Bureau yafashe bwana Bishop Harerimaba Jean Bosco ndetse n'umudamu we Jaen hanyuma Bishop Harerimaba bivuga ko yafatiwe mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro yego hanyuma umudamu we bivuga ko yashobora kuba yarafatiwe mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda akarere ka Rubavu mu mujyi wa Gisenyi urabyumva neza cyane ko Bishop Harerimaba Bosco urugo rwe ruba i Rubavu urumva ariko noneho muri ibi byaha bimwe mu byaha nk'uko twabibonye ku gihe umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitieri abitangaza no ndetse no ku kinyamakuru cyangwa se ku muyoboro wa YouTube wa Bwana Kanije abajano diye ubwo yavuganaga n'umugenza yavuganaga n'umuyobozi ushinzwe ubuvugizi bwa RIB mu Rwanda Dr. Murangira Bitieri yatangaje yuko yari Bosco akurikiranyweho icyaha cyo kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya icyo wacyumvise no gukangisha gukangisha biri ku mudamu cyangwa gusebanya gukangisha biri ku mudamu yego noneho uyu Harerimaba Bosco Bishop bivuga ko ngo yasengeraga abantu ariko kandi noneho akababwira ko hari imyuka mibi babatumye babaroze ko babaroze bafite uburozi hari uburozi bugenda mu bantu ko bityo babatanzeho amafaranga mu bapfumu ko nabo babakwiye gutanga amafaranga akubye inshuro
ayo batanze mu bapfumu tuvuge niba umuntu yaragiye mu bapfumu kuba yabwira umuntu uti wagiye mu bapfumu bagutanzeho miliyoni 5 birasaba ro kuba kimwe cyakabiri kugira ngo uvuguruze uvuguruze cyagitambo bagutanzeho miliyoni 5 wowe kugira ngo ukire birasaba kutanga miliyoni 10 icyo kino cy'ikiguzi y'ikiguzi niba ngo nukugura yego nukugura ni imana ntabwo ari urabona iyo ugiye kwa muganga bagukora icyo bita consultation yego consultation igiciro kiba kizwi ntabwo ari ibintu byo gushakisha ngo urabona ngo oya consultation kwa muganga ni ibintu biri mu itegeko ariko noneho rusasa ikintu cyitwa gusaba igitambo ntabwo biri mu itegeko urumva gusaba igitambo ntibiri mu itegeko mu itegeko rigenga amadini n'amatorero cyangwa se imiryango muri RGB harimo ko itorero aho rizakura inkunga ni mu bakristo aho rizakura inkunga ni mu maturo mu maturo hari cya 10 hari amaturo yishimwe hari amaturo ya mutima ukunze n'amaturo nyine yo gushima imana wabyumvise neza noneho ku rundi ruhande haza ni ituro rya gihanuzi wabyumvise ituro rya gihanuzi rero ntabwo rigira umubare ubushobora kuvuga uti pastor Claude ukavuga uti jewe Ivan Nepo pastor Claude warampanuriye ubuhanuzi bwarasohoye noneho ukabama nk'ibihumbi bitanu by'idolari kanda kanyenyeri cyangwa kanda kanyenyeri ukama nka miliyoni ubwo icyo gihe ni ukuba ngo ni ibintu biturutse mu bushake bwawe wabyumvise neza harimo gushima imana nuvuga ngo hari icyo ushima ariko ntabwo ari mu itegeko ibyo rero nibyo biza ugasanga byazanye za prapara rero Bosco bivugwa yuko yasabaga amafaranga gusaba no kwakira mu yandi magambo kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya hanyuma umuvugizi wa Ribu yanatangaje ko icyo cyaha gihanishwa igifungo kuva ku myaka 2 kitarengeje imyaka 3 n'ihazabu kuva kuri miliyoni 3 zitarengeje miliyoni 5 urabyumva rero ko ni cyaha kiri muri penal code ni cyaha kiri penal ibyo rero bivuzwe ko ubundi mu yandi magambo bavuga ngo igisambo ni igifashwe urumva igisambo ni igifashwe ariko hari nabandi twajyaga tubona bahanurira kuri za kamera bahirika abantu bavuga ngo babarugengo ngo muri Tanzania bababwira ngo bagutanzeho ibitambo none hayo mafaranga ntibayasabira kuri kamera ahubwo aramubwira ati wowe muri office duhure yego protocole muri office uyu muntu ntataye tutabaranye muri office none hawo rero sase no iyo bamubwiye ngo muri Tanzania niho yarogewe yego niho bamutanzeho ibitambo nabivuze iki nabivuze ngo arahita musaba bya bihumbi 10 by'idolari arahita musaba bya bihumbi 5 aramusaba za miliyoni 3 aramubwira ati bagutanze amafaranga ya naya none nawe ugomba gutanga amafaranga kubye kabiri cyangwa gatatu kugira ngo mu yandi magambo niba barateye intambwe imwe yo kukuroga wowe uratera intambwe ebyiri zo kwigaranzwa wabyumvise so nuko rero bimeze nuko byestaye uko niko byagenze yego umudamu we rero sasa yego umudamu we mudamu wararegwa icyaha cyo gukangisha gusebanya hakoreshejwe ifoto y'urukoza soni byagenze gutere urukoza soni uzi cyari cyo urukoza soni numva habazamo reba iyo shati niyo sengeri wambaye byavuyemo hanyuma ukuremo ipantaro uhita ukuramo n'amayo wambaye n'inkweto zose umaremo ibyo ifoto ya wayifotora iyo yitwa urukoza soni ubwo nuko byagenze gute kugira ngo aho bigerewe kumvaga ari umushumba uyu nguyu noneho umudamu warazamo gute kuko twari tuzi ko uyu nguyu ari we muyobozi w'urwo rusengero bo urumva bishop Harerimaba ahubwo se dore ngo ahubwo ni mukupe za kamera ufate za kamera ahubwo se ntari muri imodoka buretse ndacyo twaba dukomeza mu gihe turamenya amakuru kamera muzerekeze urumva yego uko byagenze ni ibintu ubona ko byari bigize ukuntu ibyo byose ubona ko ari ibintu mbese mu gusenga ni iki gusenga ni ukuganira n'Imana wabyumvise gusenga ni ukuganira n'Imana iyo umuntu aganira n'Imana rero nuvuga ngo hari urundi rwego uba wavuyeho ukazamuka ku rundi rwego gusenga ni ukuganira n'Imana iyo uganira n'Imana iyo uri umukristo uganira n'Imana hari nuvuga ngo ukora ibyo Imana ikora ibyo abandi badashoboye gukora hari ibitangaza Imana ikora hari ibintu Imana ikora ariko kandi noneho iyo Imana yakojeje isoni urumva neza hari icyo bita urukoza soni amafoto y'urukoza soni gukora ibintu gufotora umuntu yambaye ubusa cyangwa gufata video umuntu yambaye ubusa gusengera umuntu yambaye ubusa ibyo rero ntabwo ari Imana ibyo bita urukoza soni ni ibintu twari tuzi cyane ku bantu ba mu yindi sector batari abakozi b'Imana noneho byagenze ni n'ubwambe numvisha inkuru ivuga ko umwe mu bakozi b'Imana bashaka kugakangisha umuntu kuba bashyira hanze ubwambure bwabo cyangwa se ubukoza soni
twikoreye hari kibazo se eh ibiki eh